ariko nje kuva navuka gye nasanze nabana na data nasanze nabana na data nagiye gambaza na mama nkabase papa wanje namubona ngute nka nyine ngabona nawe biramubabaje ngabona nakina ashaka kubimbwiraho kongurana icyo gikomere nyine ngura ngutyo kugeza n'ubu ngubu nago ndamubona nuko nurabona papa wawe nago ndabona ariko abaho murumva ngabaho nakoze n'ikiganejo bundi mbona umuntu anyanya cyarambwira ngo uko nabonye papa wawe nisanze ndi Kigali kuko nakomeje kugenda n'amaguru nakugeza mfata imodoka ngo nege ngira ngo nsaba akazi ngezeho ndanakabura napfashe ugenda rw'amaguru umve ko nasimutse naranyishye ngeze ngo kuva Kirehe uzo hano ntabwo yigeze utega imodoka ngira amodoka ngeze nega ngene kuko arambiye ngo numvishe ngo umuhanda umane ukomeza zangeze Kigali cyo ntaho umuntu abaza ngo ngi Kigali Kigali nisanze ngeze zanyaga sambu umuntu mubaje singa ubunyu ndaburikira bangwa yuko wageze mu ngengero z'umuki urimo kubyumva namaze nk'umwaka ndi mu nzira kuko aho ndagiye mba aho nagiraga nyine ngarangira nkibira ku muhanda nta kibazo nkibiraho nkabona cyo kurya ariko ngiye kintu nakubwira burya nzarira ryo inzara burya inzara gukoresha ibintu bibi byinshi cyane biba byo byo muri puberi burya n'umuntu abigezeho ntago bikunukira ntago bikunukira kuko ubufite inzara urabirya kandi ukumvura nyuzwe yes twizera ko abantu badukurikiye mu bice bitandukanye bameze neza ni utameze neza no kwihangana imana arukuntu bikora ukaza kumera neza nkuko mubibona imbere ya kamera turi kumwe n'umwana w'umusore ukiri mutoya yitwa Jean Claude wenda araza kutubwira byinshi birambuye ku mazina ye nibindi byinshi wenda tubibuze gukenera kumubaza ariko Jean Claude ari mu bantu bamwe batwandikiye bavuga ko bashaka kuduha ubuhamya bashaka kutuganirira ku buzima bwabo ndetse nizera ntashidikanya ko ubuhamya bwe buraza kugira bamwe bugiraho bukura naho bubashyira Jean Claude ndabeshya oya nago beshya niko kuri hanyuma uriyegereza mikoro hejuru ho gatoya kugira ngo tuganire tuganira kuri telefone kuri iyo nimero n'ubundi abantu babona hasi wambwiye ko ufite ubuhamya bunakomeye ntekereje kubwumva numvise ko bukomeye kumara imyaka itanu hafi ku muhanda ndetse ukaza kuvayo ubwo birumvikana n'ibiyobyabwenge byari bigeretse turagira ngo uyu munsi udusangize kuri ubwo buhamya wamaze imyaka itanu ku muhanda wamaze imyaka itanu mu biyobyabwenge waje kubivamo gute byagenze gute kugira ngo ujyemo ngira ngo ibyo bintu byose turaza kubimenya muri iki kiganiro tuguhaye ikaze rero murakoze cyane amazina yanjye ni Niyomugabo Jean Claude abanzi cyane banzwe izina rya Kapuveri maze iminsi cyane nanga ubuhamya shimira Imana aho yamvanye narimbaye mu buzima bugoye cyane namaze imyaka itanu ndi ku muhanda urimo kumva rero aho ngeze ubu ngubu ntugushima cyane ubuzima bwa bugoye cyane aho nari narihebye numvaga ko natazongera kwigira icyizere ko nabaho neza ibyabwenge by'ibyarankoroneje narihebye cyane ndi mu buzima bubi ariko ndashima Imana cyane niyo mpamvu mba ndi n'imbere ya kamera niyo mpamvu nabandikiye kugira ngo nambutse ubutumwa bwiza musagize abanyarwanda cyangwa n'abandi bana baba ku muhanda bigire icyizere turaza gusobanukirwa byinshi ubusanzwe mu buzima busanzwe ukomoka he wenda ubu twahuye uri Kigali niho kavukire oya ntagero kavukire iwacu ni muri Kirehe muri burasirazuba ukaba ufite imyaka ingahe ubu Imyaka 18 ngiye kuza 19. Hanyuma ku myaka ya 18 imyaka 5 wayimaze ku muhanda byagenze gute duheraho byagenze gute kugira ngo wisangiye ku muhanda byatewe n'iki nakomeje kugenda mbivugaho cyane kuri story yanjye ngiye kugira ngo nisange ku muhanda byatewe n'ubuzima twatubayemo mu rugo ariko ubuzima twatubayemo mu rugo ni njye mwana mukuru njye nabona ukuntu tubayo nkabona biragoye ubwo umwana mukuru mu bana bangahe abana batatu nibwo naje nyine kugira ikibazo nibwo nabwiye mama ngambwa ngo mama ariko se ubu ngubu ubona tubayeho ngute tuzahora muri ubuzima urabyumva yibwe umbyeyi ngo konko kora babarana n'ikindi kintu agusubiza nge naje kumucika njya gushaka akazi kugira ndiye ko nazabona amafaranga hindura ubuzima bwo mu rugo nyimara kugera njya gushaka akazi ntago byanyoroheye naho n'imbogamize nyinshi cyane aho nashatse akazi byambiraga ibibazo cyane ntago nakoraga ukwezi kwano kuzura kumemba bikanga ubwo wakoraga akazi ko mu rugo oya nahere mu kazi k'ubushumba n'akazi k'umurugo nagakozeho igihe gito nk'ibyumweru nka bitatu wenda turihuseho gato reka tugende etape kuri etape uravuga ko mbere nyine icyatumye uva mu rugo ntabwo mwari mubayeho neza duhishushu ubundi mwari mubayeho nabi gute ku buryo byatumye ufata icyemezo ukavuga ati ngiyewe rwose reka njye gushaka indi mibereho duhishushu ku buryo umuntu yumva akavuga ati koko abantu bari babayeho nabi cyane ko ari n'imiryango muri ino minsi imeze gutyo ariko njye cyabiteye ariko njye kuva navuka gye nasanze nabana na data nasanze nabana na data nagiye gambaza na mama nkabase papa wanje namubona ngute nka nyine ngabona nawe biramubabaje ngabona nakina ashaka kubimbwiraho kongurana icyo gikomere nyine ngura ngutyo
kugeza n'ubu ngubu nago ndamubona nuko nturabona papa wawe nago ndabona ariko abaho murumva ngabaho nakoze n'ikiganejo bundi mbona umunanyani cyarambwira ngo uko nabonye papa wawe rimo kumva rige nzabaho inkuru nziza ngabwira ko nabonye papa nuko ngo kuva avuka nturabona papa ntago ndamubona gusa nyine numva ngabaho ariko ubwo nzamubona no simba nyine umuntu ariho ngo tuzahura arya azabona nk'ikiganiro kimwe cyo nakoze cyangwa abantu akabimubwira nzi kuko abantu babanza amafamilya burya abakuzi ege bizamugeraho akahita nyibwira kana amenye tukanamenyana kuko yari umuntu ugeze kumbwira ngo papa naramubonye abimbwiye umusibejo bite n'ikiganiro cyo nakoze numu kubyumva rero arije nzamubona kandi nzabana inkuru nziza hagataho se papa wumva byagenze gute kwenda kugira ngo ukuruta muzi ni yarabataye cyangwa se sinze uko wumva makuru cyane kumaze kuba kugira imyaka myinshi 18 bari imyaka myinshi umuntu ashobora wenda kuba yumva makuru runaka byaje kugenda gute kugira ngo kurutazi papa wawe nubwo wenda mbona ndi inkuru yindi ubwo rero nge nago nabimenya cyane umuntu ubizi ku ruhare rukomeye ni mama bwa nago urumva mama nago ibyiza bimbwiraho ariko ari impamvu abiteye kugira ngo batane nago byavuye kwizana aho ngaho nago navuga ngo mama ngo ni mubi cyane mwiza namwe mu papa ngo ari mwiza cyane mubi ni ikibazo cyabo kiri hagati ahubwo nzasobanukirwa agatari ko abo bana bose uko muri batatu muvuka kwa papa wanyu umwe nuwo papa wanyu umwe cyangwa wenda ntago bahuye abo bavukanye bawe wanjye ndivukana ndivuka rumwe kumva nyine bakimara gutandukana ntabwo bongeye guhura mama yahise ashaka undi mugore n'undi mugabo na copulito mama kugira wenda byarabo bana bandi akantu tugasimbuke nanone kandi bihangane nta kibazo hari igihe bijya bibaho ko rimwe na rimwe ubuzima bw'umuntu bimugora gusa nyine icyo wenda umuntu akwiriye no kwiga ukwiye no kubirengana none se byo wageze imyaka 18 uba wakuze nyine ariko amateka agira umuntu ushobora iyo umuntu yanyuze mu mateka amabi hari igihe amwangiza cyane ariko icyiza ni ukutabimbataye amateka hanyuma rero uravuze ati turi mu buzima bubi mama reka njye gushaka akazi ubwo buzima bubi tubwire ubundi birenze kuba wenda utarabanaga na papa wawe niki cyatumye ubuzima buba bikurushaho ariko ngiye ikintu cyangoraga navuga ku ishuri namara no kuva ku ishuri urabona umuntu ukiga muri primaire nyine ariko nkiri iwacu mu cyaro usanga nyine umugusaba umwana yiga igitondo rimwe akiga ikigoroba yavaga ku ishuri mu gitondo ubwo ngatse gushaka amafaranga aho n'amafaranga urabyumva ntago natahaga mu rugo ngo usange tubunye nyine akuri ufite ikibazo wera nk'iki sabune cyangwa nk'iki biryo wera ngo nyaryama ni nyabika ku mufuka ahiteganya kuresha ubwo rero ufaga mbonye nka gukoresha none nkavuga si ubwo n'ubundi zajya kuzanyumva ku ishuri nkashaka amafaranga nkagira n'ubundi nayo nsinyabika ku mufuka no ku ishuri wabona byabikeneye amafaranga dukoresha nyine dukoresha tw'umuntu abakeneye ubu nazabigenza gutindi kiri cyangwa cyatumye rero ngewe kwiga nahise nanabihagarika guhera icyo gihe mfata icyemezo bamwe reka nshaka amafaranga n'ubundi ubwo waviriyemo mu wakangahe navuye mu ishuri ngewe kera ndavuyemo mu wa gatanu primaire kumva nusoma no kwandika urabizi mbona twandikirana nkaho nabandika neza nta kibazo abo n'icyongereza mu minsi mike nzaba ndimo gukivuga nose nabona ko Yesu yangiriye neza hanyuma rero uvuye Kirehe ni Kirehe navuye Kirehe Kirehe ufasha umwanzuro kuza Kigali gushaka akazi tubwire rero ugeze muri Kigali niho ugaragaza ko ubuzima bwanze nyine ariko ngiye ku naje muri Kigali ntago nari imaze urimo kumva navuye mu rugo nyine nyiri umupeti numvaga Kigali nyine Kigali nyumva mu mateka ngiye ntago navuye mu rugo mfashe umwanzuro ko ngiye ariko ngiye kuza Kigali gusa nyine ari umukobwa nafanaga nyine bita Sia nabonaga muri filime gusa nawe nifuzaga kuzamubona rero nabo byaje kumbera n'amahirwe ko nisanze ndi Kigali kuko nakomeje kugenda n'amaguru nakugeze mfata imodoka ngo nege ngiraga nsaba akazi ngezeho ndanakabura nafashe urugendo rw'amaguru umve ko nasimutse intara nyinshi ngeze mu ngo kuva Kirehe uzo hano ntabwo yigeze utega imodoka ngira amatwa ngeze nega nge ne kuko arambiye ngo numvishe ngo umuhanda uyu mwana yakomeza ngeze Kigali nge nta muntu nabazaga ngo Kigali nisanze ngeze za Nyagasambu umuntu mubaje singa ubunyu ndaburikira bangwa yunzwe ko wageze mu ngengero z'umuki ndakomeza ndagenda nyigera mu mugi rero ntarwa akazi nakabonye tubwire rero ko aho umuntu nagize amatsiko byagenze gute kugira igihe i Kigali kandi udateze imodoka duhe wagiye ubahe nahehe ku buryo waje kwisanga ugeze ku mujyi wa Kigali neza urimo kubyumva namaze nk'umwaka ndi mu nzira kuko aho nagiye mba aho nagiraga nyine nkarangira nkibira ku muhanda nta kibazo nkibiraho nkabona cyo kurya aho umubyaro nyine ngenda ari ahantu ubona nta n'ibyangombwa nifite n'umuntu wangomakomagana nyiri umwana
naje kugira nisanga mu mugi ngeze mu mugi rero gusaba akazi urumva nageze mu mugi mfite imyaka 15 naho nendaga kugera kuko imihanda yose yagendaga mu mfite nk'imyaka ingahe natangiye kuva mu mfite imyaka 14 urumva naye kintu umwana kuko naje gushaka nakazi ndagira n'inka ebyiri ziranancika wari uziragiye nahantu nyine urabona Tanzania ni wa usura haza urumva mu mugi nyine nahantu nyine urabona ukagera urimo kubona Tanzania ngeze kujya kuragira nyine ndasinzira ziranancika zinci turabyumva nyine natashye bankubita udushye ku matamo byararangiye zaragiye ubutagaruka zarageze zirona zimaze kona nawe urabyumva nago nahembwe nakugeze mpembwe ariko ngiye nageze mu mugi njye mu mugi gushaka akazi ntarangamuna ari mfite narakabuze ndagashaka nakabura nyimara gukabura rero ubwo ngubwo nahise nisanga muri ubwo buzima ntasanze abana barananyuzura baranyuzura ngiye nayumvuye mu cyaro we nifite igitese ariko nyimara kugera ku mugi nyine abana nasanze ubwana buto buri munsi yanjye bwababaye nkabuganza nkavase ubu mubayeho ngo tengo twibwe kutubayeho iyo tubonye ibintu turabyibaza tutabibona abantu baduha ngurukira ngurutyo baranadufunga bakadukubita ngiye numvaga gufunga numva ngiye natazanafunga ariko ntago namaze ibyumweru bibiri mu mugi bataramfata bayise banjyana maze kunjyana baraho nkubita baramfunga ageze narageze ndiye bangeze ahubwo naje kugaruka niyakire n'ubwo gihe bagufunze wakoze iki bayi bansanze ku muhanda nyine babona nasaga nabi nari maze igihe kinini noga urumva nyine mwari ariko urabyumva wambaye akenda kamwe ntabwo kabura kwandura ubwo akimara kumfata nyine banjyana mu nzererezi z'abana bibera ku muhanda narageye baranyicarira bya danje barankubita nago munsi nana wibagirwa mu mateka yanjye n'ubuhamya bwanjye urumva nyine ariko nyine ubuhamya bubi bwo nagiye nzaza n'ubuhamya bwiza kuko Imana igenda ngirira neza cyane ubaye ku muhanda rero tuhereze ishusho y'ubwo buzima bwo ku muhanda imyaka 5 ubwo ni igihe ukigeramo nibwo warumaze kutubwira byaje kuba gute cyangwa se byafashe iki kugira ngo uyu myaka 5 byatewe n'iki urumva imyaka 5 ku muhanda ntekereza ko ni ibintu bitoroshye n'ubuzima butoroshye urimo kubyumva ngiye nyiri ku muhanda nari nyiri umwana ntanye umwana cyane na umuntu nasabaga akazi harakanyuma gano wonabwiraga ngo ngiye wonishoboye iki ntabwo abyumvaga bonaga nyine ndi kamwe bobo abantu benshi ngiye twanahoraga n'abasaba n'ibyo bakanabinyima nawe ntabwo nasaba n'ijana kanari inyima aho nasaba n'akazi akanakanyima akavuga ngo urimo ibobo wakiba naho tanena bwa marine bujya buza bugatwara inkweto zo ariko inkweto usiga ku muryango urabyumva rero muri iyo myaka nabayeho nsuzugurwa namungirira icyizere gusanye kuko ngena mfite impano yo kuririmba nagendaga ndirimbira abantu ku muhanda mbaririmbira urumva nari nshabutse kuko urabumva uyu muntu afite impano kirahuraga n'abantu ahantu hazanye n'ibyo kwamamaza abona nka za MTN za Tigo nagendaga ku stage nkaririmba nabona bamaye amasabune nabona bamaye ijana kubyumva nishimwe rya nahitaga nimfisha ko mfite impano ubuzima nabuciyemo cyane mubamo ariko nyine kuko ari umukobwa nashakishaga nagiye nambariza mu mugi aho bita siya asiya uriho ukina filime ukina filime ngiye namushakishije ndamushakisha nabajije abantu benshi cyane nshakisha asiya nkabwa siya ntabwo nangira siya wundi bitagira amata wa wundi ukina muri filime ngo hapi mwaje tumana kuri televiziyo wari waramubonye wowe nyine mu cyaro ubundi twebwe nyine ahantu habaga kuri saro bakunda kuri saro nyine twegosheshaga bakunda gushyiramo nyine filime izaza zari zihitinze kera zagira amataye narengore uyumva muri izo filime rero yarahitinze cyane noneho nimugeraho nzamubwira ibintu nzamubuhanya bwanjye kandi nzamubwira ko mfite n'imana icyo gihe nahise namukora n'indirimbo narawugeze ninda nubwo nagiye mu muhanda ngenda hari indirimbo ninaranditse naramukoreye arahuye ariko asiye kubyaje kugenda nyine nakuje kumushakisha ariko rimwe narihe by'abantu benshi nabo bashije baramubuze nyine barambwiye ngo ntabwo bamubona yumva umustari ubundi umustari abayibera mu nzu nyine ntiyagenda mu modoka nawe urabizi nawe uri umustari nyine kuri byaje kugenda asiye naje kumubona rimwe niwe wampindura ubuzima urabona ubu ngubu mbayeho nishimye urabona ubu ngubu amatama maratemba itoto nuko wenda ibyasi turaza no kubigeraho cyane unatubwire yagusanze he yagukuye yate ariko gatoya tugaruka inyuma ku buzima bwo ku muhanda imyaka 5 ubuzima bwo ku muhanda niyo urebye abana babuba mubona ko ari ubuzima butoroshye kubaho kurya kuryama oyeho aho warubayeho gute waryamaga he warya gute hano abana tujye tubona rimwe na rimwe barya ibiri muri pubere atari uko biryoshye niko ntekereza ahubwo ntekereza ko wenda bari amahitamo aba yabuze duha ishusho nk'umuntu wabubayemo buroroshye ariko ngiye ikintu nakubwira burya inzara iryoha inzara burya inzara ukoresha ibintu bibi byinshi cyane biba biryo byo muri puberi burya n'umuntu abigezeho ntabwo bikunukira ntabwo bikunukira kuko uba ufite inzara urabirya kandi ukumva uranyuzwe kuko n'ubwo buzima bwo ubayemo rero umwana ubaye ku muhanda abaye ababaye
nanakubwiye n'uje bacaho n'ukagutinya kubahereza ijana kuko nubahereza ijana burya nago bakwibagirwa niba konya vangura wa muntu wamaye ijana kuko babayeho nabi babakeme utuntu twishye cyane ubwo nyina ari babwiriza akaba n'umuntu ubahereza n'uwo basabye akabima bikabatera kuba basanga utuntu ku muryango bakatwiba cyangwa nawe wanarangara phone bakayitwara kugira ngo bibonere amahawa ariko beshi ndwo babikora ntahaga bari ibintu byabo nyine ni kwa kugira ngo umunsi nyine wire kwa kugira ngo iminsi y'icumi kugira ngo muri cyo shyire mu gifu nawe urabiza ufite inzara Nzara nta kitagukoresha. Uzuko gihari ya nategeza kugira ngo ndebe ko napfumura n'uruke. Niko gire nabigerageje bikanga. Eh nabaga ari nzara hano cyagaye kandi nabandi kumwe n'abana bakanyuga kuvuga ngo singawe ntuzi gusyaga ibyuma. Ntuzi kugira iki none ngiye ni naramaze kumenyera akantu kamwe ya nagendaga nibi bitunguru by'abantu bakize hasi n'inyanya. Ibyo nibyo byambeshejeho cyane. Inyanya narazekinyaga n'inoryina za karoti. Ibyo ni byakundaga kundamira mu minsi nyine nabuze uduceri, nabuze aho noraga gutunga umuntu ugurishe cyane abuze aho nkorera imizigo. Bikanabire ka bituma nyine n'imvono nyine imisi icumacu. Ubwo nawe wararaga mu muri za ruhurura cyangwa nararaga mu biraro unamukira nahari igihe kinini ari nta twakundaga kujya nyine babana ibizo bikunda gushenyuka babona mu nyengero z'umujyi ziba bihari tukabiraramo rimwe ariko biba gusanze inyango tabazi gusanzemo ziragukubita cyane ziraguhemukira rero nagushaka kuraramo ngo ugire icyizere ariko irahemukira kuko umuntu adapfa kwinjiramo ngo asiremo ndani yurahemura nasinzira nubwo nyine ugeramo imvura yagwa amazi akagusangamo ariko ubundi urimo ubushyushye usasamo gakarito gino karyamo Eh amazi akagusangamo yigeza gusangamo eh harya yansanze ubwo ndyamya ni nanasinzirire ni naraye nidroze nasinze nyine eh ubu nibyo byogenje wabikoresheje cyane ibyo byumwe narabikoresheje narabikoresheje cyane ariko ubu ngubu niho mbibonye n'umbo nyumara mu kunywa ngiye mugira inama kuko urabona ubu ngubu ari intambwe maze kugeraho ari byishimo maze kugeraho ibyishimo kugira ngo mbigereho byasabye kureka ibyo byabwenge ya telefone ni yawe eh nta kibazo andre umuntu uguhamagaye wenda Hanyuma rero ubundi abantu bose ubona ku muhanda biragoye ko nyine umuntu wabona adakoresha ibiyobyabwenge niki cyatumye ukoresha ibiyobyabwenge watangiye kubikoresha ufite igihe kingana iki wenda kubireka bwo turaza kubigeraho niki cyatumye muri make ukoresha ibiyobyabwenge wagiye ntabwo navuga ngo umwana wese ubaye ku muhanda akoresha ibiyobyabwenge ntabwo ari bose babikoresha ari umwana biba byaranze nyine bakabimuhatira ariko nabimwe bakabimva ibyo byabwenge atari ibintu byiwe hako jewe ariko njye bashumije kwitabi bashikuri kwitabi ndarikoroba ndinsamura ubwo ngubwo numva nyine mu bwonko hajemo akantu mpagaze umva ndazengere hasi bira bintu tabiri sanswe eh rira tabiri sanswe ya tabiri mweye utari menyereye itari girukanya mu bwonko cyane eh niyo mpamvu nabonye ko rira tabiri ryana kwangiriza ariko sinavuga ngo nyisabaga bene umuntu wese abaye kumana nk'ibyo by'ubwenge cyangwa umuntu ubaye yabimweye bira nago wamenye na amahitamo y'umuntu ariko nyo bwasanga narahisemo nabyo itabi warari nyowe wari nyowe nk'igihe kingana iki umuntu ari mweye uragumo kubona amazi umwaka ariko ngira amazi umwaka ndimo kuza i Kigali nimara kugera i Kigali nayo sindimo nuko ubyumva namaze imyaka inose ndimo kuko nge muri nuje imyaka 5 maze kuzuza top umuntu ndukora hafi nk'amezi nk'abiri urumva yari yagiye kuzura ndugaje gora nasi ya rero naramubonye ndamuririmbira ndanarira mugira nyiri kumfana yise njya munsi ndarirange sinzamuri yaturutse kuko urabona umwana wawe ku muhanda akajya apfa kwiriza cyane ko mukubita n'urushyi n'umugeri nanarire kuko aba ubuzima bwose bari bamenyereye ariko naramubonye asiya umunyuma ko umuntu ahita ndira mubyumva rero ni nk'amarayika wa Yesu umanukira nyine asiya mwarahuye wenda turaza kumugeraho neza natubwiye ko mwahuye neza hanyuma itabi risanzwe intore ibyo nibyo abantu bakunda kunywa ariko n'urumogi urumogi abantu benshi bakunda kurunywa buri wowe ntarwo wigeze ukoreshaho urumogi arundaje tuvugane ndaje tuvugane umbukati aya nta kibazo ntabwo biba bigiyemo cyane urumogi ntabwo wigeze urunywa kuko ntekereza ko bari banywa urumogi banywa kore hari n'abanywa n'ibinyobyabwenge wenda umuntu atekereza ko bitanabaho tubwire nk'ibiyobyabwenge bigeze nakoresheje amoko y'ibiyobyabwenge agera muri atanu byose wera nari sasiri kujyana furi eh nakundaga kwishyira mu gacupa nkirirwa nk'urura umwuka nka gukurura nkahita sinda ngende nabona gusinda we cyangwa nkahita nsinzira bakaza gakubita ngo dore cyamarinde nkasanga ahubwo mu mugongo nawe abaye ahantu hose nabyimbye simbimenye nisindiye abyumva cyangwa byo bwenge ni bibi ntabwo ari byiza nuzabura n'umuntu ubimwe uzana umugire inama wenda nazakumve ariko hazashira imyaka kwiye ukavuga ahita yibaza ahita avuga ngo zikwa munangira inama ngo ndikwiye ibyo bwenge
warayikoresheje ubwo ni core ni essence ubundi tubwire tujya tubona abana benshi bari kuyikurura ku muhanda ne kugira n'umuntu yumve ko ari cyo byogenge koko nyikaze yiriya ikugiraho izengaruka ku buryo umuntu anwa essence ku buryo umushuro nkuko ari utubwiye ati baragukubise ubyuka mu gitondo wumva umubiri wabaye inyama nyamara utaziye bagukubitiye bigenda bite y'umuntu anwa iyo core iragukimbo nyine ariko zirakore ibyo byobwenye nyine byo nakubwira byose biragukoreneza umubwungu bwawe ugasanga nyine iyo tabimwe yujunjamye ugasanga igihe cyose nyine umeze nk'umurwayi niwe ubinwe noneho ariko maze igihe kinini ubinwe kuba byarakwangije mu bwongo bigutera ingaruka nyinshi ugasanga nyine niyo nyine sanakubwira uti ari ingaruka nyinshi bigutera mu mubiri kuko rangiye izo nasanze nari mfite ariko uzarakize kuko iyo byobwenye ntabwo ari byiza hari ingaruka byagusigiye kuko imyaka ine ntabwo bizabura ntabwo zabura ariko ubwo nyine ni igikomere mbona nahuye nacyo ariko byararangiye ntabwo nzongera kubikoresha wiyumvaga ute wanyweye kore nyumvaga nk'umuntu ufite imbaraga nyumvaga nk'umuntu nyine wagira urabona nk'urugi nyine rwa mitarike banamaraga kunamaraga kwidoroga nkahita avuga ngo karakugina akajya kumva nakavana hahise byahe nkirata kubona akayankubita ahubwo ntabwo nabyumvaga nyine bimaze kumushyiramo nkisanga ntose nababaye nabaza bagenzi banjye ngo bagukubise ngo ubwo nyine urabyumva ibyabwenge ntabwo ari byiza esanse nayo warayikoreshaga muri ubwo buryo hari abo tujya tubona bayikurura mu gacupa nabyo sansi shobora kubinagera ku bwonko wenda kurenza ibindi niko mbitekereza irirukanka cyane nge ariko nje byagiragaho nafataga amafaranga nkagenda nkayegura nabona ari akumara kumana nzo amastasiyo bitwaye akabuni wagushyiriramo ufite n'amafaranga ufite kinagira nkayegura nkagira ngabanye zo bagenzi banjye nkabahereza ariko bagenzi banjye ubungubu nubwo wenda kiba wenda ariko ntabwo ari bose bakibaye mu buzima bubi hari ababuvuyemo ariko nyine mbona ateganya muri iyi minsi kuzajya no kubasura ngewe nzabasura kuko ari iby'Imana yankoreye ari iby'Imana yampaye nzabibasangiza basure nibura ubagereho hanyuma se ku muhanda nkahariye ntabwo ubuzima buba bworoshye baragufunga bakagufungura rimwe na rimwe bigeze bagufunga ku buryo wageze mu kabura icyizere ko uzavamo umunyine barafunze banjyana igikondo umva bamfunze amezi atatu kuva amezi atatu barekuraga urabona buri cyumweru uri kwa mbere bararekura none bakarekura nkabona abandi ni ngeni wangiraho nkabona ntibandekura nkavanga uzi ko wasanga bagiye kunkatira numvaga nyine ngiye kwibera ugezeho ndiyakira nyine ubuzima nka bwacya nkavanga n'ubundi nziberaho ngutya numva aho ngaho narishye ibyo numva ko ngiye kwibera umwana wa gereza Hakimana ntabwo yabyemeye yaje kundekura baragufunga bakagufunga iyo bagufunguye ubundi wasubiraga mu muhanda ehe baramfunguraga ahubwo iryo joro naraganyoza amateka ibyo byose nazaga mbikumbuye ubwo barafunguraga mva navanagamo izindi mbaraga zidasanzwe nazaga noragura ibyo hasi urumva navagamo nk'umbuto two gutoragura itabi ndikumbuye ubwo no kwiba nyine bigeretse ibyo bintu byose navagaho nyine mbikumbuye mbanza uzaduhuhamya bwinshi hanyuma wenda reka tugere ku gice cya kabiri waje kubivamo gute rero waje kuva ku muhanda gute duheraho hari kujya bivemo nashimira se niwabunguyemo kuko umunsi twahuye bwa mbere nahise mbikatira kugeza n'ubu ngubu nta kintu cy'ibyobwenge kari mbayeho ibitotsi ndabibona nta kintu mbuze navuga ko mfite amahoro muri rusange duhe story dutere story rwose asiya mwahuye gute noneho tumugezeho mwahuye gute mwahuriye he hanyuma uza kuva ku biyobyabwenge gute ariko asiya ngiye maze iminsi ngiye nambivuga kuri twahuye asiya ni umuntu mwiza nzahora mushimira kuko yankuye ahantu ho nari narihebye nakizambuza kuvuga ibyo yankoreye nzabivuga nzabivuga 99 ishire kuko asiya ni umukobwa mwiza cyane afite umutima njye asiye kuri twahuye twahongeye nari ndi ku muhanda naranihebye muri maze imyaka itanu ngiye naramubuze ariko naje kumubona ku naje kumubona rero ngiye nari nicaye nigunze icyo gihe nari nanabwiriwe nimvuranaguye ni nkonje cyane nsize ukuntu agiye kuramubona kuko asiye ariko muramubonye kuri filime namuhuye ntabwo wamuyoberwa kuko ugire ikamera ni kuriya nyine ni kuriya ubwiza afite ku mutima afite nako wamubonye uko wamubonaga niko wamubonye umva no mu ndirimbo ni nabivuze ni nabyanditse ahubwo nyine ntabwo inzozi zabaye mama ariko gira siya naje kumubona icyo gihe namubonye aje guhaha ntabwo namubonye agiye mu bindi bintu yaje guhaha yaje yihuta yinjira muri butike njye ngo nyine mvu umusatsi mvuyeho mvu umutima urikanze hari hehe ubwo aho mwahuriye aho twahuriye igikondo yaraje guhaha rero yaje guhaha nyine ariko muri iyo minsi nari maze iminsi mfunguwe nyine naranze gusubira aho nabageye yongeye za Remera kuba bambanye ari igikondo okay naje sizwe n'umubonye gutimva umuse tumvuye urumva ndikanze
ubwo ngo ndavase baje kumfata urabona uba ku muhanda isaha ni isaha aba witeguye gufungwa gukubitwa uri hose umunango usanze na mahoro ubufite kuba buhora wikanga ehe uhora wikanga niyo mpamvu namwe no kubana igihugu imyenda hagura imyenda sa yambare gutaye bike hese kuko haraye umunsi se horongera kurara niyo mpamvu iyo yambaye umwenda uvana mucitse ndo naje kumuntu ase mubonye umusatsi mutima kwikanga umutima wikanze ubwo nyibutse mbona umukobwa w'inzobe yaya ndavangura nasiya naje kwitaramo ku mpanda mugera nirukanga ndavanga siya siya ndagufana nitwa Kapuveri ngiye ndi umuhanzi nakora ikindirimbo iwacu muri rasirazuba mbabarira nyumve nkubwire ibyanjye asiya nyina yahise agira munsi yo abana n'umuntu ufite umutima ntago yabura kukumva okay yahise anyumva kimutiba byose ninabanza kumubwira byose ninarabire pese narabifashe nahise bibubwira aho yibaza ubyo ndimo kuvuga ibintu narekera biramucanga wahereye rero nyima kumubona nge nahise mera abantu bangwa asiya ngiye bumaze imyaka 5 ndi kumuhanda navuga kurasiraza bangwa ushaka ubu ngubu tuvuga amaze imyaka 5 ngushaka naho koreye n'indirimbo icyo gijambo nese mvuga nima gukugeza nahise navuze ibintu byinshi cyane nkubwira ngo bisubireho nago nabisubiramo gusa nyine nago nabyibagirwa nyine mba bifite ku mutima ako nyine yarabyumva ni ibanga ryo namubwiye abishyira mubwiye ibyinshi twagiye tuvuga nawe twakoranye ibiganiro byinshi cyane n'ubu tuzabikora nako n'ubu turacyari kumwe hanyuma rero murahuye muraganiye icyo gese wese uva ku muhanda yahise ajyana nago yahise ansiga yahise ansira mva yahise ansira mu modoka aranjyana yahise ansijyana guhera uwo munsi nahise vuga ngo ubuzima bwe bwahise buba bye bye nundi asaba Imana ngo nzakomeze nzamuke ntizasubire inyuma yakujyanye hese mwagiye dukomeze dutere story Asiya rero uramubwiye ati Asiya nawahoze ku muhanda kugirira izo mpuhwe ubona nyine n'iki gikobwa giteye imbabazi nk'uko wahoze ukibona hanyuma nyuma yaho byakomeje gutewe n'iki cyatumye agukura ku muhanda mwagiye n'iki mwagiye he akwakira gute nanone nk'umuntu wabaga ku muhanda ruko kubyumva nari mfite icyo gihe twarahuye nyuma kuvuga kundi umwe ari kumara ku nasaga cyumva ntabwo bya byoroshye kunyakira ako nyine nge nakomeje nisira namuririmbira icyo gihe indirimbo yiwe kuko nahoraga nyine Petra bwa n'inzana yibagirwa n'ubu ndi marimara imyaka 5 iyi nese nyimuririmbira ko kanya nyuma kubimuririmbira mubwira ko ngiye mufana mubwira ko namushakishije ase nacyo nyine yese nkorera yese mbwira ngo uretse maze mahe ndaje tuvugane magara aho ngaho mvuga ngo mana mfasha ase arancike nancike ubuzima bwanjye barahita bubuncika numva niwo muntu ari numbereje numvaga abona agishaka kwifuza ibintu kuvuga ngo ngiye guhinga umurima nuzera nzahita nubaka inzu mbere ko ibyo uhinze byamara kurumba ukatucika intege wamara gucika intege urabyumva kugira ngo uzongere utangire guhinga ugire icyizere cyo gushora ngo uhinge biva kuri ari yahise yahise amfata njyana iwe icyo gihe kanya nari nashonje ufite n'inyota yahise mbaza ngo ushaka iki nahise mbwa kunshonje nahije muri yahise kubwira abanza arangabura amaze kungaburira nyuma meza amazi njya dushe amaze kuva dushe tuvugana ibindi nyuma icyo namushimiye icyo namukundiye ntabwo ugeze yita ku mayibobo bwanjye ubwo nari mfite ngo cyangwa yite ku mico yanjye nari mbayemo cyangwa ukuntu nari meze cyangwa ukuntu asaga gusa siya yumvise yahise afata ibyo namubwiye habyaha agaciro kabyo namubwiye byari byo ni ukuvuga ngo wagiye kwa siya murabazana ibyo kurya tubwire iyo nk'umuntu wahoze ku muhanda ararya gutunga kubona amafunguro bwa mbere noneho ari ku isahani atari mu kimateri ngira se mbwira ko nyine se mbaza nk'umva ushaka kurya ikigo nyigukore vavu ntumwe ushaka kurya ifiriti yumva gide ari umwana wibira ibyara cyangwa umwana wibira imihanda agafite wimva ari akantu ka danje ese ubanga ngo ifiriti ahita ashyira kuri gazo vuba vuba mu minota nk'itanu ese mbona umuntu ufite umutima bangumva naho nari ndigirira byumva sinavuga ngo nabyiniraga he umutima wanjye warimo kwidunda cyane ntivuga ngo umwana usubira ibyo ukumbaho nigeyo nari nanjye kuyoberwa iki muri ayo masaha akakimara nyimara kurya nkoga nkamara kwisiga ahise ameza n'imyenda ako kanya iyo myenda nahise nyisiga inyuma y'igipangu ntabwo nayinjiranye nahise ninjira mu bundi buzima bushya guhera uwo munsi gusa nyine Asiya nyine yahise avuga ngo rero ukeneye uburere reka nkujyane kwa mama wanjye mama wanjye nawe afite umutima ntabwo yakanga gukorera umwana afasha abana benshi cyane ubwo yahise njyana kwa mama w'iyo nk'icyumweru kugira ngo nyine urumva aho ngaho nigira indi mwigeragezwa manzi ukiri hamuka nari ndi mwigeragezwa kugira ngo nyine numve ko kuko aho ngaho kwa mama wiwe urumva hari abana benshi twanganaga ariko natekereza ko imama yajyanye kwa mama wiwe ni ukugira ngo mbaze nisanzure ngarure ubu muntu nahise ngenda kandi Asiya nabimushimira cyane Asiya ni umuntu mwiza ubayeho icyumweru niko wari uvuze nabaye icyumweru warongera nganura nimba twese dukorana n'ikiganiro kuri televiziyo ubuzima bita buhinduka bwo uwo munsi nyuma y'icyumweru wabaye he ubu uri he ubu ngubu ubundi kwa Asiya uri kwa Asiya mwana avuye umubwiye ko nyine arahantu ngiye gutwika nyine ngiye gukora agatelevi nubu bakwa Asiya mwana musize mu rugo ubu maze imyaka ingahe
Iho maze umwaka nafi namezi nk'abiri. Niho ukorera ubuzima bwawe bwose niho buri. Eh kumbe bakwasiya? Eh bakwasiya. Nago ngeze mbikubwira. Eh oya nyine. We ni mambo ni mwaka mambo mbikubwira. Nagize ngo zame ikiganiro ukime nyine ubwe ku mutima wawe ukime ari kapuveri navuga ngo wenda ngo bikomoje kuri asiya. Nari mwavu nagwa mu nakwani cyabwira ngo ngiye mfite ubuhamya. Okay. Reka nagushimira nawe ugeze umbaze ibintu byinshi cyane. Umbaze se ngo story meze ngo wese umbwira ngo nzagutumira. Okay, ubu bakwasiya rero ubuzima bwarahindutse. Sinago boda wahere no kumagura ahantu hose ku myenda eh ni kapuveri ufite imishinga myinshi cyane ndibo wamurikire ndibo wamurikire mukaza muna nankurikirana. Okay, ujye mu rugo bajya mujya muvugana uvugana n'ababyeyi no ya no ariko simo kumva se ari umuntu mubi kubyo twabara umwaka atarangiana mu mahomo twabonarwe twamaze amezi abiri ahita ashyira mu modoka arangiana anjara mu rugo urumva no mu rugo biwankumbuye urumva kuva ni nawe mu rugo ajye gushakisha ubuzima na telefone nayo najyanye imyaka 5 yose ni mu rugo na telefone ntabwo twavuganaga mu rugo nyine yibana nihe bya baranambuze urumva na nagahuri huri kumva ngo zakuro dabaho kuko navuye mu rugo natwe kapuveri kapuveri byaje nyuma nyine yamaze kuzamura imana yanjye. Okay, ubundi kapuveri very wa very ubwo nyine twamaze kujya mu rugo kapuveri ariko burayisobanura iki kapuveri izina ryanjye risobanura igikombe kirenze. Eh igikombe kirenze. Eh umukumva nyine nzatwara ibikombe byinshi cyane. Okay, nzatwara ibikombe ubu ya umfite nzakura ibintu byinshi cyane kuri isi buri no. Eh niko bimeze. Hanyuma rero ubu baye kwa Asia arakugeza mu rugo katugere mu rugo. Eh murugo kwivuka? Eh mu mezi abiri kuko niko aruvuze ko yakujyanye mu rugo. Ntabwo byatinze twamaze gukora ikiganiro bwa mbere itambura n'umuntu umutira ngo ngangorera indirimbo. Asko ngo indirimbo n'indi mona yazasohoka. Ariko wimvamo ubanza gushwimvamo impano y'ubuhanzi cyane. Eh gye burya impano y'ubuhanzi nyine ibintu by'ubukomedia ibintu byinshi cyane. Ibimba mu maraso ni mpamvu n'umwe ngo unafunguye cyane mba nyina comedy. Eh ukina na comedy. Eh kuri cyane yawe turaza kwishyira hasi kugira ngo banayibone. Eh hanyuma rero mufashe imodoka mwerekeje kirehe. Eh twagiye kire tukiva mu modoka abona ahantu satire kubona Asia. Eh rinye bitangazo. Bahise bose bashiduka ngo eh ngo dore ngo niyo mugabo ngo wabone ngo Jacques urumva nyine ni amazina abiri yanjye nyine ya buri muntu avuga izina rye. Okay. Ngo dore ngo Jacques Claude. Ngo dore ngo urangare kumwe na Asia ngo nuse ngo bibyageze ute ngo wa mwana ngo duheruka kera ngo bavuga ngo arapfuye ngo wa mwana ngo yabuze ngo nuse bose bari ikanga. Kuba mu rugo bari bazi ko wapfuye. Eh nuse mukumva imyaka 5 ariko nawe uzazimire nk'amezi nk'abiri utakora ikiganiro maze urebe ko abantu batavuga batera amakometi ngo warabuze. Abo abanyarwanda nabo njya kwihangana umvuye sotanya bangu narapfuye baranambikiye nyine no kuva hasigaye gucanura buriya mico ya kinyarwanda ariko barambonye barikanga ubwo nyine ariko njyawe nibukagamo imyaka 5 nataka mbasuza gusa nyine bose bahise bikanga kuri umva icyo gihe banjanye mu cyaro asiruva ntago natwaje nata atanyambitse fresh eh navuye mu modoka nambaye wambaye amaye fresh na yasizeho ibintu byanga. Eh mugezeyo rero mama yarakubise amaso nta mubyeyi ajya wibagirwa umwana we niba bamaze imyaka n'ijana. Oya umva ariko byo byonyine nagiye kugira muri inkuru yamugezeho. Niko ko kongu twavuye urabona ku muhanda twarabanye tuva mu satire bangurira ibintu byo tujya ibintu byo tujyana mu rugo. Abantu nyine twamenye nagiye kugira muri rugo mama twese duhura ngurike. Nagiye kuva mu modoka samira hejuru yo amobeye mbonararize. Gusa nyine naye yagize munsi yo mbura icyo mvuga. Ngoma mihangane ni njyewe umwana wawe umuhungu wawe. Imana aramfashe do ndagarutse ihangane turi kumwe. Muraganira uri mu cyo gihe nyine twagari ibintu byinshi cyane kuko najyanye na Asia na mama we na papa we umva famiye yiwe yose n'abantu beza ntabwo navuga ngo Asia ngo niwe ngo umuntu mwiza uhereye kuri papa we mama we musaza we twajyanye turi abantu bane umva abo bantu bose ni abantu beza cyane ni umuryango w'abantu bafite umutima. Okay, ubwo uri umuryango Imana izabuterure wose ntizasigaze n'umwuzukuru izabajyane mu ijuru. Muraganiriye rero ko bisa kose baganiriye ko baje kubonana nuko mwaje kubonana byose mwahise mugarukana cyangwa warayeyo. Oya nyina Asia na urabyumva nawe ni umuntu nawe ugira ubumuntu ntabwo atashyira mu duka ngo ajyane se ambwira ngo hangurita amafaranga na mwango nyine ubutwika muri karitsiye uburya ugurira inshuti zawe ubura aho ngaho n'udukumbura uzamamagara nzagaruka kugufata ntahasigaye urumva ariko ntahamya ko nyine irano hiru butaha umwaka utaha na bonane nabiriri mu rugo kuko anjyanye mu matariki 20 noheri ushize ntabwo ari butaha ariko iyo ngubu nayiririye kwa Asia.
vuga ngo yagarutse kugutwara cyangwa wari waritegeye oya nabwo se yatuma nongera kugira ase urumva nyine agacyo isamo akaisa akaisa gakobera nyine ese yogera afata imodoka yiwe arazanya aramfata aragufata uragara kuba kuba kwasi imba kwasi ya mamaze je kinini cyane n'uzowe nabo basanga bwa mbere ubumbonye akabantu benshi barabizi nakoze ibiganiro byinshi kandi n'ubu ndacyabikora nabo nzarekera kubikora zakomeza mbaheze ibikorwa byanyu urumva nyine naye mbaye umuzima bubi kandi mbaye umuzima bwiza ntago natinya kubivuga ntago nahera ni ibyishimo byo mfite kuko ibi ni ibyishimo mfite mu mutima wanjye okay ubuzima bwarahindutse rero eh ubuzima bwarahindutse cyo nsigaje no kubona amafaranga kubona amafaranga asubira inyuma ngifasha abana bo ku muhanda ngiye nzabafasha nzafasha bo nzayambona abo nzabona abo nzabura nk'abana 10 nzahindura ubuzima nabo wenda ukabakaza yicara kuri kamera akavuga ngo ka puveri umva duhaye ajya dukoreye iki yadufashije iki ubu ngubu ndi kuri iki nago nzabafasha byanyu kubanga ndabaheza amasore mbaha imyenda mbaha iki nzanabashingira bena n'utuntu bakore urabona ubu ngubu nanjye mfite ibyo nkora anuse nza si asyanyigishye mekanike n'ubu ndakiga ntana komedi urumva ni ibikorwa byo mba ndi ko nanjye nzabashingira ibintu mbajyane ku mashuri wenda nago bizati nawe majyane ku mashuri ngo bazige imyaka myinshi ariko kwiga umwuga buryo mwa ari ku mwuga wa meza atatu umwaka ubabaye ku muntu mekanike ubuyeze kure eh eh ubu ngubu ufite na moto n'imodoka nayijya munsi ako nago ndabimenya PS nayisagura PS nayisagura okay ngiza cyane hanyuma tugana wenda nko ku musozo watuwe ona kina komedi nge nyina komedi urabizi nyina injije komedi wowe urankorera umuti kwica nanye ni ka puveri okay barayibona so wenda kugira ngo banakore subscribe hanyuma tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu yuganiye n'abantu benshi bo ku muhanda abantu benshi babamo usanga bavuga ati byaturutse ku babyeyi hari nabandi wenda bakubwira ati ubuzima bwaranze umwana tubonye ara ku muhanda wenda nkawe umuntu wahabaye umuntu ubonye umwana ku muhanda utagiye muri zo histoire cyangwa kumenya amateka utaza amateka ubundi akwiriye kumufata kuko abantu bari hara ku muhanda nekeza ko bose bafite amateka atandukanye hari waje bitewe n'ababyeyi hari waje bitewe nuko byanze hari waje bitewe yuko nta nuwo yituma umubyeyi wenda wari kumunaniza atamufite nkawe wabaye ku muhanda uyu ni iki wabwira umuntu ubona umwana wo ku muhanda ariko umuntu wabwira narwo ngo ukasanga muri Kigali cyagewe nago atari ntambwe shara utaramubona ariko umuntu umubona umva nukamwitaze kandi nukanamukomeretsa umwitango Marine ngo mayibobe kwe ndiyo zina araryemera kuko nubwo buzima babayemo ariko nubwo yitwa Marine ngiye nizera ko ijana ku ijana kuko nagira umva namaze imyaka 5 nti narakubiswe bya hatari urumva cyo giye n'umusatsi warapfutse kuko yubaho nabi urabyumva nta buzima akumwe rwo ku muhanda nburya nawe ashobora kubaho neza kandi ubuzima bwe bwahinduka nubwo abaye kuriya naho yavamo umugabo yavamo kuba abana nubwo biba uriya kwiba ni ingeso ni ingeso ariko wanayireka rwo bayo neza nakuru ajya kwiba ntabwo ajya kwiba kandi nabi abyabwenye byo gukoresha ntabwo ari karandi uyu wirebye muri miriwari utuvugishije ukuri kajya nko mu kirori kireba ubona ubuzima bwarahindutse yayo we bwarahindutse no mitekereze ahantu hose bwarahindutse ubu ngumba mfite imana numva ko nyuma y'umwaka nyuma y'amezi atanu sese umva ko mfite cyano yanjye nibwo gukina komedi nuza kuza kundemera ugashyira hasi ho gatoya bagakora subscribe nago ndebora abantu nkasenga cyane abantu igihundu oya ni 5000 wabibona yese abantu bakora subscribe bakandemera byumva kwaguhindura ubuzima kandi urabyumva urumva kera nifuzaga kuririmba narabibuze nifuzaga gukira komedi ubushobozi nabwo ngira hako ndahamya ko buri cyumweru na uploadinga video okay na uploadinga video n'indibozi muri studio urumva nabonye mu manager ngorera indirimbo nzankuna nabandi na ariko nafite amafaranga urumva wamfasha welcome ni kapu veri nayo wandira tugakora ikigoma cyane umunjije komedi ugashoramo amafaranga tugakora mukabimeza hanyuma kapu veri tugere tugana no ku masozo y'ikiganiro cyacu abana bo ku muhanda buri gihe nyine hari igihe uhaba ukumva nta kizere mbo wababwira iki kuko hari abahari akavuga ati n'ubundi byararangiye hari nabo nyine ushobora kureba ukavuga ati byararangiye nta kereka imana yonyine niyo yahamukura bo nyuma y'ubuzima we uragaragaza ko hari ubundi buzima niki wababwira umwana uri ku muhanda uvuga ati ibane ibintu byaranze mu muryango ariko wenda ngiye nk'icyo nababwira nge nababwira bakihangana oya ahubwo umva ibyo bibaza kuvuga ngo ubuzima bwararangiye cyangwa ngo tuzonya gutabarwa cyangwa tuzabaho ngo cyangwa tuzasaza ngo urya nababwira ni burya ntago ntago urabuze muri karanda cyangwa ngo ntagaridi ntago iryo sezana ry'Imana bahaye bana kihangana kuko giye yajya nzafata igihe kinini nzana basura mfite byinshi byo gukora uyu mwaka turi kumwe nge nzafata nzasura abana benshi cyane nzabaganiriza kandi yizeye ko
50%. Ari abazahinduka wenda ntabwo ari bose abafite imyumvire akirara babumva ko nubundi izuba ryabarenganye ariko nabo banahinduka none se bena bumvishe bena nk'abantu 50% babaye ku muhanda barimo gutanga ubuhamya nk'ukuntu bahagasogi tuba tukwahuye tugatanga ubuhamya tukavugura twabayeho nabo ariko utubayeho neza ari n'ikintu twakoze n'abana ejo bundi turi kumwe umva ni ibintu amate ni ubutumwa tuba dutanga bwiza impamvu tubivuga ntabwo ari ukwiyata cyangwa kwiyemera ni ukugira ngo n'abana babayeho nabi bazabigire icyizere kuko ayo na famezi azibaye nabo kandi n'abana batoba ku muhanda akaburara bakabwirirwa bakumva naherezo ntibige ababyeyi barabuze ubushobozi ugasanga barihebye ariko impamvu ngiye na impamvu tutanga ubutumwa bwiza cyatubivuga ntabwo ari ukwiyemera cyangwa ngo twageze ku bintu byiza ahubwo ni ukugira ngo abantu bahinduke kandi nabo bumve kuko ntagara abantu kubonaga abantu bako kandi babayeho nabi hari n'imiryango myinshi usanga yarakubiswe yarakubiswe ubwo abana bari bataragiye ku muhanda imana yarakubije kabakinga kuko ku satani atabasha kubageraho bajye kubona abo bakumaje ku muhanda rw'ibyiteye bijya na satani bigiramo uruhare hanyuma rero abo bana nabo bagira icyizere ko buzima buzahinduka ejeza nabasura arabantu benshi nzabasura nzazinga ku burere bwa muri Kigali bwo muri Kigali nzabasura ngiye nzagenda muri Karere uri hantu mu busati ngiye nabasura kandi nzi ko nzagenda neza okay hanyuma ka profe dusoza nyine dukubitira akaririmba nk'umuntu atubwiye kuri umuhanzi ikaba nayo n'indirimbo nakoreye Asia nakuri cyano yanjye wayisangaho ukanayireba naciye ubwenge nk'ubona TV na nubu nk'ubu ndacye kubona TV Hiti yawe nizigera iva mu matwi y'abanyarwanda ndetse no mu matwi y'abanyamahanga niko kibikorwa byawe byampusa imbibi komeza uzamure ibendera ry'u Rwanda si mu burasirazuba gusaba kwemera mu majyepfo mu majyarukuru mu budengerazuba mu mujyi wa Kigali hose barakwemera mwari mwiza mwarukeye mwarutuje komeza urya hiti mvuze ukuntu ngufa nabwo akira bugacya mvuze ibikorwa byawe byamara imyaka myinshi twese nk'abafana bawe tuvugiye rimwe tuti Asia Gira mata dozine komeza urya hiti uwakuvuga nabi twamuhungabanya ha ikapuveri ni wa undi muzi nyine ni kwakunda okay hanyuma kapuveri katugushimire kandi twizere ko n'undi munsi abakunzi bacu nyine ntekeza ko barabyifuza bose tuzaza kugusura munsi umwe mu rugo uri kumwe na Asia mukatuganirira ntekeza ko welcome ni ibintu bitoto wanyine bizacamo nta kibazo turushimire cyane kuba kandi waduhaye umwanya wawe ukemera tukaganira ikindi gihe Asia azaba hari nabwo tuzaganira kandi twifuriza amahirwe mu buzima kabisa murakoze kandi abakunzi bagiye kudukurikirana nababwira bakanyarukira kuri cyane yanjye ka puveri ni igikombe kirenze araza kuza kubibereka cyane kugira ngo biborohere mu kubasha gukurikirana situranyinjije komedi ariho n'indirimbo nakoreye Asia mwayikurikirana mukayireba kandi ndabizi ko abantu benshi ntabwo njye bamufanye wenyine abantu benshi baramufana ajye basanga nabo mukunda niyo mukunda niyo ndirimbo n'uyumva ndabizi irakuruhura reka tugushimire cyane rero umunsi mwiza urakoze cyane nawe utarakanda subscribe kanda ako kamenyetso k'umutuku kandi to subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi turabakunda